Uko abagabo bigenda ubu ngubu, aka kanya tuvugana, njye Nyabugogo ngiye kwirongorera umugore. Umufana wa APR, ndetse muri rusange abafana ba APR aho bari hose bagire amahoro, bagire ibyishimo ku munsi w'intwari. Twebwe ubu aka kanya mbona, njye Nyabugogo nturutse Kagugu, niho nkorera, nkora muri salon, ndakwafira, nkora inzara z'abagore. Naho muri kumwe n'umukobwa mwiza, nawe namutunganya, icyo bita pedicure, manicure. Ikindi kandi ibyo bikubwira, njye Nyabugogo, papi n'abagabo turabakira, nabo tubacira inzara kandi tukaboza n'ikirenge, tukabakorera na massage. Ikindi kandi ibyo bikubwira, njye Nyabugogo ngiye kwirongorera umugore. Ubu ni ukuvuga ngo ningira gutya ndaba ndi gushirura, ninkubita gutya nawe urabizi uko abagabo bigenda. Ubu ngubu aka kanya tuvugana, njye Nyabugogo. Ngo iki? Iyi ni imboro, ngiye kwirongorera kure, ari Kacyiru, sibyo? Ari Kacyiru, ni Kanombe. Ariko abafana b'uyu munsi noneho barakaze, ndakurahira. Ari Kacyiru. Ikindi kandi, aho kugira ngo murene Rayon Sport kuri uyu mukino, nifuzaga guhura nayo na Polisi. Ikindi ngiye nkubwira, njye Nyabugogo ngomba gutsinda ibitego bitatu, ibitego bitatu, harimo umwana bita Dani agomba gutsinda icya mbere kandi kiturutse kuri penalty. Nimutabitsinda se? Umva, baca umugani mu Kinyarwanda: icyo umwana yarose ntabwo ari icy'iwabo bateka, ngo kereka iyo ari se wa kirose. Ubu rero Ngo baca umugani w'iki? Baca umugani mu Kinyarwanda: icyo umwana arose ntabwo ari cyo iwabo bateka, ngo kereka iyo ari se warose icyo kintu. Kabisa. Yewe, ngiye kubakubita umunzinzi, nyuma ndongora umugore wanjye. Uzagenda Kigali we, uratugira ibindi bindi. Ikindi, uyu mupapa wanjye wa hano muri Kigali Vision Sport hano, n'ibikoresho byose wabibariza. Ukaba uramamaje. Ibijyanye n'ibya siporo, iby'ama gym, ewana no muri Sangwa Sport hano ruguru gatoya, nawe uhageze bakwakirana ubwuzu. Habamo imyenda y'ababebi yo kogana, habamo n'ibikoresho bya makeup byiza. Ikindi kandi, papi, wambaye neza, tubivuge dusubireho. Asante sana. Wambaye nk'umwaperi rwose. Umbabariye, wambaye gutyo ngasanga uri umureyo, papi, ntabwo wazongera, ntabwo nazongera no kukuvugisha. Ako wisize vidage. Oya, jewe nisiga irangi international rituruka mu bajenerali, apana kwisiga iryaturutse mu bareyo, abareyo. Bakora imigati ngo myiza. Ese Ibyo ubu uyu ni umwe? Umva, nubona iri rangi ry'umweru ryagiye hano, ryagiyeho ku Mavubi, twagiye muri match y'Amavubi. Ubuse ni umweru? Ntujya umesa? Nako ni irangi ry'icyatsi. Iyo umese bigumaho, ntabwo bivaho. Abareyo ahubwo nibo batamesa. Abareyo nibo bambara imyenda itamesa, naho njyewe buriya reka ako nawe ureba. Uyu mweru wabaye ikigina. Ariko nawe papi, ntabwo uzi kureba. Uyu mweru bawita spice catalogue nyeganyega. Nese undi ubwo? Bawita spice catalogue nyeganyega. Nyamara iyi Kigali iratugira ibindi bindi. Reka nkubwize ukuri, papi, nabo muri kumwe, haba umukobwa muri kumwe, ako umva papi, reka nkubwize ukuri. Ariko ufite irari ry'ubusambanyi. Oya, ntabwo Kandi njya. ushaka kurongora. Ujya urarikira ibitari ibyo. Kandi ikindi gihe umugore wanjye ndamufite. Itangazo, itangazo, bafana ba APR muri rusange, duhurire ku kibuga, tujye kwikorera ibyo twikorera, ducunge umutekano w'igihugu. Ikindi kandi, ngiye ku munota wa nyuma ndahita mbikurikirana. Ubwo ngubwo papi nawe asigaye kumuha harya ruguru ya Vision Sport. Njyewe ndagiye, ngiye i Nyamirambo. Gikora. Nawe nagira amahoro. Yabanyita Nyabugogo. Ibyo nababwiye byose nijye Nyabugogo. Ubwo tuzahura ikindi. Uburendereye. Nagiye. Igendere. Izina rimwe Nyabugogo gusa. Jye banyita Nyabugogo International. International. Yego. Ahubwo na interreport. International ku isonga. Isonga. Yego. Harya uca inzara? Yego. Pedicure manicure. Wivuga mu Kinyarwanda. Ubundi buriya mvuga Ikinyarwanda iyo ndi kumwe n'abariyo, kubera ko nta rundi rurimi bazi. Pedicure. Ngo ni? Ubundi ngewe Ukora iki nyine mu Gifaransa? Pedicure manicure. Ari byo. Yego. Ubwo ari byo? Tubisobanuye mu Kinyarwanda ku bantu batazi Igifaransa cyangwa Icyongereza, ni ugutunganya inzara z'intoki n'iz'amaguru. Ari byo byitwa? Pedicure manicure. Ni Igifaransa cyose cyari Icyongereza? Umva. Oya nyine. Njyewe ni ukuvuga ngo ubundi nize mu Butaliyani. Icyo ni Igitaliyani none? Ni Igifaransa n'Icyongereza n'Igitaliyani bivanze. Ngo byitwa? Pedicure manicure. Amaye nk'amaguru. Ubwo pedicure manicure, ibirenge ni ibihe, inzara ni izihe? Ibirenge ni manicure, ibirenge ni pedicure. Ese APR nta ndirimbo mugira? Ngo wiki? Turirimbe. Reka turirimbire ariko. Reka gato ndirimbe. Sha, uwapfuye arihuse. Azi ko bari mu kiganiro. Wa Nyabugogo. Gendere siporo wareke pengezende ngomorengora kweco tateregeha ngo tomera APR ngo none zero uratsinzwe ku mugaragaro ngo wabaye warera ngo n'abafana ugira wemerera ngo wabaye warera iye. Genda polisi, genda polisi, wareke pengezende ngomorengora kweco tateregeha ngo tomera APR ngo none dore uratsinzwe ku mugaragaro ngo wabaye warira. APR tupa ndani, APR tupa ndani, turi ku isonga. Inkotanyi, ingabo z'u Rwanda, muri fura rwose ndabarahiye. Icyo mbabwira kindi, bafana ba APR mwese muri rusange, perezida aragira ati: "Mwinywe ibinyobwa na resi nimuyihorere." Ese APR igira indirimbo imwe? Twebwe tugira indirimbo nyinshi, ngo ni nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu, ngiyo urebye mu izamu icondora ziranyeganyega. APR dukunda, ubaye ubukombe ubutwara ibikombe, ngahore kwesunga. Mbabarira winyica nashye, mbabarira winyica, mbabarira winyica, winyica papi, mbabarira winyica, winyica, ndakwinjiza cyangwa nawe bakuntumyeho urumuri. Umva. Kigali ni amahanga koko. Rwanda nziza, Rwanda rw'Abanyarwanda. Niwe mugore mushya mfite muri ino minsi. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo buriya umutindi ukize ngo umukizwa n'Imana. Buriya iyo kugira ngo umugore wawe utamwangiza, kugira ngo adacika mu rugo, ugira gake gake kugira ngo ibintu bigende neza. Ikindi kandi, duhurire ku kibuga, bafana ba APR mwese muri rusange. Match ni saa ngahe mbese? Match? Ni saa 12 mu kanya gatoya. Ajya ukora iki, ukora iki? Pedicure manicure. Salon yitwa gute? Mbese salon nta zina igira? Pedicure ni iki? Pedicure ni ibirenge, manicure ni ku ntoki. Ah, kabisa. Kandi nkorera Kagugu, uwakenera wese byaheri yansanga. Ubu umukiriya tugende tuhahurire rero nkorere. Design byitwa ngo iki? Uyu mwero wabaye ikigega. Iyi bayita spisi catalogue nyeganyega. Nongereho n'akandi, ni amagare apana ya bebe. Abareyo nibo bambara ibintu bitameshe, twebwe isabune urabona koko ducunga umutekano w'igihugu twabura isabune. Nawe reba ukuntu nizere ko utari umureyo, ntabwo waba wambaye gutyo ngo ube uri umureyo. Papa, mbabarire. Ndagusabye. Ndakwinginze rwose, ndakwinginze. Asante sana. Gahunda ni saa 12. Asante. Ibihe byiza. Ngari kuri uriya mukobwa ngo hari.